Hano noneho bana meze bite se? Nyine nta kibazo, ndatuje. Nakora wishimye kuko wambonye. Nakubonye cyane, rego uri uwanjye cyane. Ndabizi neza n'undi uri uwawe. Uriya mugore wawe. Gisiga karame boss, zanira ku kantu akantu aho ngaho ntihanagurira inkweto. Ako ubundi uri mu biki? Se boss, ntabwo uzi izuba rimaze iminsi riva koko n'ivumbi ntabwo ubizi. Nyine ndashaka akantu ko guhanagura inkweto. Guhanagura inkweto? Ikintu uri guhanaguza impuza amasahani nicyo nzani, ntabwo mpanaguza inkweto. Se boss, ntabwo ukora umuti ariko boss. Ari njye nawe urinde boss. Narebe boss reka nze. Boss noneho nako mbonye naka ngaka sinzi boss. Urihangana nyine nakundi sibyo se? Boss ndakwemera ariko. Boss ariko zana nkweto yawe gukora nabi. Ajya imbere. Boss ariko ubuzani nkagwanagurira. Oya mubyeri mwe aho kubera ko ngenda abona imyitwarire usigaye ufite ntabwo ibi bintu. Wenda gutuma ikintu cyo guhanaguza inkweto ukaza uhubukana n'amasahani. Bose boss ndi mu byombo nyine nawe urabizi mba ndi guca akazi nyine sa akazi kose. Wa muceri nyine nawe boss urabizi ariko. Rega nawe urabizi umuceri umwe aba ari danger boss nawe urabizi mba ndi gutegura utwombora nyine n'iki n'iki boss wanjye. Ntarebe. Izi ntebe nazo zimaze iminsi havamo ivumbi. Uyu munsi ariko sinzi nyine ariko iyo myitwarire nutayihindura. Boss wanjye ndakwemera boss wanjye rwose. Byanjye ni vuba vuba ni kwakwanya urabizi. Abizi ni kwakwanya kwakundi nyine. Intebe nazo ariko boss ni ukuzazogesha ndabona ivumbi rimeze nabi. Ese nkuhembere iki? Ariko ubundi ose boss njye ndi imashini zo yoza ivumbi. Ngomba kuzajya nkareba nk'ibi bintu biba biri aho ngaho. Ose boss kandi byarangira ukwezi kwagera ngo mpembe. Pfukamunwa uraza ukabishyiramo ariko nawe boss. Mba nateguye ariko nawe urabizi boss wanjye. Sawa nyine. Ni akazi kose. Boss nyine mba nigendeye nisubire mu dusahane. Sawa. Ningukenera ndaguhamagara. Ntarebe boss. Atangiye kujya akora ibintu ashaka kandi muzana ntago yarazi buri kintu cyose. Noneho reka mbe ntujeho gake. Intebe ziba zijagaraye wagira ngo nta mukozi. Yewe. Wow, Shiri. Hapana. Shiri haguruka unsuhuze. Oh my. Shiri yanjye. Bimeze bite? Jesus. Mana we. Nayo nkumbuye. Bimeze bite? Shiri urakeye. Mana we, akoze noneho. Shiri wicaye muri salo yawe wambaye inkweto. Karibu igihe cyose nta kibazo. Wabake nanone cyakomeje bimwe byawe. Mugabo wanjye rwose. Keya zubahwe. Ese mbizi umbwiye. Nari ngukumbuye. Mwana yanjye. Maze utari muri ka kazi kawe bukeye. Se ntubizi se ni ibintu bisanzwe. Ndabizi. Umeze neza ariko. Ndi kubibona fresher ufite. Shirubana ahantu heza n'ahanjye. Birashoboka ko hazaba. Ongera umobere ndagukunda cyane. N'ahanjye sheri. Oya nta kibazo. Mbega intebe. Bimeze bite? Akubundi ni iki cyakuyoboye ahantu nimukiye? Siko buriya numvaga yuko nta muntu uzigera amenya ahantu nimukiye. Shiri umuntu agukunda iteka ryose amushyiraho umutima, aguhozaho umutima. Ubakomeje kunkorera amabara. Uzi ko kuva cya gihe wa mugore twamaze gutandukana kubera ko kuva cya gihe umpamagara cyabaye ibibazo, uwo muntu yahe. Shiri ntukandura umugore wawe. Shirubona uranawukunda? Sindabibona neza cyane ariko yenda ibikorwa bizagenda bibinyereka. Nta mugore wawe rwose si ubundi ubona ndusha iki? Yego uri cyiza, kandi nziza andusha iki muri make? Kandi ngenda nagukunda none uyu uriya mugore utanashoboye reba ukuntu angana. Yego. Ariko ubundi ninde wakurangiye hano? Sheri nawe rwose ntukambaze byinshi, menya ko mukunda, ngomba kumenya naho uri. Ubusa ukora ko nahamenye. Warahabonye ariko cyagiye wari wafitiye wagize ubwoba. Sheri rega biriya bintu mba mbyumva nyine ariko nubugame nari mbibonye. Buraya. Allo? Biteze. Amakuru yawe. Ko nakumenye surinde. Ngo? Inde? Wa mukobwa wazanye na Fani. Fani wohera. Hey! Ba bandi mwaje kureba mwaje kureba amakenga. Ndakwibutse. Okay. Meze uteze? Sha nanjye ndaha ni neza nyine. None se wansuye noneho ko boss ntaho hari, ko noneho ubu ngubu mfite ubwisanzure wansuyera, sibyo? Okay, ntari bibanguka noneho ubu ngubu nanjye ndi tayari noneho eba. Sha noneho ndi tayari, boss yagiye nyine, ubwo nyine uraza handi nyine handi wansanze ubushize nyine ahitamo kurangira fresh, sibyo se? Ubwo ndategereza ntari bubanguke. Sawa. Njye mbonye icyana ndagasa. Cya cyana cyavuyemo noneho ndaga. Gisiga. Yes. Yes neza kabisa. Makuru. Ni wowe? Njyewe. Okay. Siko nyine natse kugusuhuza nigiriye ubwoba bitewe na biriya bintu nabonye cyagiye. Nabyo bino si ubundi mbwira. Nawe uri muri biriya bintu nawe. Ntabwo mbiri musi njyewe ko ngenda ndandi umuntu usanzwe hariya nyine ariko ntabwo mbiri muri karaka. Shana nageze. Yewe abantu se ujya nabibasha. Njye nigirira ubwoba. Nyine nanjye uhamwe nyine kutse umusore. Ko nyine ngiye hano ruguru, numvise ko nyine mbwira ko nyine boss wadahari. Ndatikanye nyabyo nyine nza nkurebe kabisa. Sha cyakoze. Nanjye kukureba nyine numvaga rega buragiye naranakwikundiye. Serious? Cyane nagukunze cyane. Warankunze? Cyane. Ni byiza pe. Sha cyakoze. Shari n'igisore cyiza uri bogare, niyo mpamvu ugiye burana ese numva nkwiyumvishijemo. Sha nanjye bisa mu byo nta nagukunze pe. Wow, sha ni byiza pe. Birananshimisha kumva yuko nawe nkunze. Si undi unabimbwira byibura ntabwo. None se ko cyagiye mwahise mwirukanka ngo mwatinye ngo umuki mugahita mwirukanka. Wari umeze neza ariko. Sha nari meze neza sha. Ndabona umeze neza wisanzuye, boss wawe ntawe uhari. Sha noneho boss yagiye, boss yararanjengereje abari hano. Aho muri iyi minsi nta n'akazi afite. Aho ntaba sinzi umunsi ahantu yagiye, banza yagiye kureba bya byana bye. Afite ibyana hariya rero nawe. Ariko mbanza nawe kwakwanya vuba vuba. Arabishoboye. Uriya mu boss arakwakwanya ni mubi cyane nawe ndamutinya. Unashobora kuza akansanga hano bikaba ikibazo. Ahubwo ahagusanze wabona nahise anakunjyana. Uzi ukuntu boss ni kwakwanya mubi. Wabona nahise akunjyana rwose. Boss uramuzi? Nanjye rero yazankwanya ndebye nabi. Boss ni mubi cyane nanjye ndamutinya buriya. Cyakoze shama n'ahantu heza pe. Niyo boss wawe bizagira n'inzu nziza gusa. Sha nyine boss ni umukire, reba imitako byose nyine. Sha ni umukire kabisa. Umuntu amubona muri biriya nyine ntamenye yuko nyine afite ari umukire. Kari akazi kamuha amafaranga buriya utazanamureba kuriya boss. Buriya nuko boss boss cyangwa abari bariko. Boss abakeye nuko umubona muri biriya bitenge ibiki byose. Boss ni kurabona ingofero ariko ndebe na cya gihanga cyawe cyanguruye. Meze bite? Ndumva ushaka unaniwe. Urananiwe? Hano no bana. Meze bite se? Nta kibazo ndatuje. Nakora wishimye kuko wambonye. Nakunye cyane rego uruwanjye cyane. Ndabizi neza n'undi rukundo wawe. Uriya mugore wawe se. Rego nanjyana. Ahubwo mureke ubundi mwiharire. Uzabishobora. Cyane. Nta bishoboye. Uriya mugore wawe nanjyana niyo mwagira uriya muhanda. Ye fani Makenga. Meze bite? Hano no fresher waje ufite banza wari waje wabyiteguye. Ngomba gucya kugira ngo mbone nakwiyegurira. Ni ngombwa ariko ni ngombwa. Reko nakwiyibagiza ibibazo uriya mugore yankonereje. Uriya mugore wawe ntabwo agukunda, asanga no guca n'inyuma. Mva mwumvira akantu. Urubura kwe bimeze bite? Ugenda ukomeza unopesha. No? Ako watumye senya. Oya ariko none ugiye kubaka. Ugiye kubaka n'ubundi kandi none uzarwubaka rukomere ndagukunda cyane. Subizi. Ako byo nanjye ndagukunda. Cyatumye nkomeza kuguhamagara bikagera naho umugore wanjye abimenya nkabona amakimbirane mu rugo. None n'ubu uracyamenye iyo nagiye uracyangiye. Nawe njye nagukoreye iki kirenze gituma ukomeza nta kuntu wanyiba. Birizana ni urukundo ujya numva ngukunze cyane. Ubundi sijya wemera ko ngukunda. Bizaterwa ushobora kuzabinyereka. Mubibona se? Ibibona narihangane n'akazi ukora. Ariko biriya nta kibazo ni akazi she sibyo? Ya, nta kibazo. Umeze neza? Meze neza. Bo. Ngiye gahunda ni kwakwanya ariko. Kwakwanya. Nubizi tugakura ibintu mu nzira umuntu uramugure mwarasezeranye. Wapi yo? Urebye. Nijye ugomba bintu birenze nyine birasaba nawe ubikorere. Nijye ugomba kwakwanya nyine ugomba kwakwanya twita tujya ariko bya bintu nakoze wabyumvise ari ikimeze nibyo byatumye usara. Oya njye ndagukunda cyane ariko nyine biriya ntibyabura. Nakuryohereje cyane. Noneho se. Ubu oya ntabwo twakomeza rego umenye ko utaranabivuga no mu rugo ko ndi uwawe. Ubwo se rimwe gusa. Oya. Rimwe gusa. Ntabwo bishoboka. No. No. Mbabwire nyine nta kinyemeza ko ndi uwawe, nta nubwo urajya no kubivuga no nta nubwo urabibwira. Uzabivuge gute? Ugomba kubabwira. Ujya nabwo ugomba kubikora. Icya mbere ugomba kuza ukabibwira ababyeyi. Ariko none muhembe ishyano ugomba kumpemba. Muhembe iki? Ushaka kumpemba iki? Uri umugome, uri umugome. Ngaho akira umuhembe. Oya ariko ko ndeba utazamuka njye nkomeze nuname. Komeza wuname nyine. Ese ushaka ibihembo? Gusa nanjye ndagukunda. Genda mu cyumba. Ntabwo bizongera, ntabwo bizongera. Mu cyumba. Oya ntabwo mbishaka. Gusa nyine wanze yambwiraga ngo mbi none njyewe ugiye kujya nkubwira ngo gutya na gutya. None ngo urankunda. Ngenda nababaye.